Udatandukana koko. Mwana, murasaraga. Tere wayibonye? Umwe udatandukana na Kadomoro. Nagize ngo ni Kadomoro muri kumwe. Cyangwa Toyota ari yose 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 icyarimwe, Toyota. Tuwashyira hasi wowe, murasaraga. None ni iyawe, none birakureba. Mbese barayikoreraga mwabigogi. Tereza, wayibonye? Ubwo rero ubonye imari ugiye kubura uko utwiyemera. Wayibonye? Ntabwo yamenyereye gupfa, niyo mpamvu iyi hene. Uraduhangaye. Utangira ko ariyo munzaniye. Niyo tukuzaniye. Tora uvuga ngo wabuze imari. Dore ukuntu byagenze, twagiye muri Sudani. Oya, genda gake, ndi kumva nawe, genda gake. Ni hano, ay, hano ni hato. Genda, oya. Iki si wowe ukunda gusakuza, ndamubonye. Twahita tuyizitira. Nituja kuyigurisha Juventi uje ubona naza amafaranga ukampenda. Wowe nasa amafaranga. Ndakuyoboye se cage, ntabwo twagurishije tena twari twavuga kwa ntuza twafashe ukwa Sipiriyani ukampenda ukampereza uri umugome. Kwanza ndanibutsa hari igihe nanabyivumbura nkareka no kujaga. Ngagiye bireka njenje. None nyine tureke gupfa ubusa, ahubwo tubanze twaje kwibirangiza. Mbonye ntituyibe, ariko kiba twazanye umufuka. Oya, mu mufuka bagira ngo turayibye, ariko mu nzira twanijana bakagira ni iyacu, ngo tugiye kuyiba, bagira ngo tugiye kuyibangurira. Cyangwa tugende tujye tuyikubita ibuye ku mutwe tujanye itere no Ah, rege wayica nubwo se nk'abantu babonye wayica, ariko icyiza wijanye iri mu murunga bagira ngo ni iyanyu. Ariko nawe uje wigira uri gusakuza, ahubwo uratuma batwinjiye. Nguriya yinjiye mu nzu, tambuka imbere rero, tambuka imbere, niyo tugira ubwoba. Karibu karibu bakiriya beza kwa Tereza, niho habaga ibigori biryoshye bisize umunyu n'urusenda. Ko kano karoroshe mwa ko numva kino urakigura arabaguze, arabaguze pe. Kano karoroshe. Nako urakagura arabaguze, arabaguze pe, karoroshe, kiraryoshye. Ngo Tereza we, Tereza, Tereza, genda urakunzwe Tereza. Urabizi? Ayiwe Tereza Umva iyi karitsiye we yose ni jyewe. Tereza, Tereza, genda urakunzwe Tereza tera. Uri kugira ngo impamvu uri kundirimba? None ubu ngubu bukere ngo usabye ubuwanyima. Njye ndaguha ikirundo, byose ni ibyo kugurisha. Zo ubwo wagiye urabirumaguramo. Nyine narindi kugira numvire abakiriya ko biryoshye. Ntabwo turi kure, wavuze ngo ugiye utangira kotsa inyama, wageze wasubiye ku bigori gusa. Nase shaho ko nsigaye mbura ihene. Ihene zarabuze. Nabonye uduhene twa make nitwo nguraga. Kanara kwa Petero afite igikuyu, aravuga ngo ateguye utangira kugurisha wazagerayo. Wamurira 115. 15 sabe na 15 kibaho. Zara yari tugeze kuri 40 na 90. Neza ko tere. Tere Shaho ruko. igishoro cyanjye ko kibaga ari gikeya. Neza tere, reba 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 gora gora yo mu ndirimbo. Umva kuri kino kigori. Oya, wareka nkumva Umukiriya urakigura arabaguza. Kito narumyeho cyane. Ndaba ukuntu ukicanjamiye uracishura. Ndakubwiye ngo iki kigori uracishura. Wari wakirumye. Ndakubwiye ngo cishure. Kumvikane nk'abagira imbu. Neza ko kimari. Nyangahe? 200. 200 warumyeho. Ese ntabwo nari ndi kumva ko kiryoshye? None ntiwakiriye. Neza kuko usobanuye. Reba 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 iyi sakusaku urayizi. Iyi sakusaku yo mu ndirimbo. Urayizi iyi sakusaku? Iyi gwara gwara. Iyi gwara. Noneho reba ukumva. Reba dore iyi ngiyi. Tera. Tera. Gwara gwara gwara. Gutera, tera nkore. Reba iyi ngiyi yangu. 200, 400. Reba iya gutya ariko wabyihoreye. Oya, ibyo ngibyo byo kunjijisha Reba ntabwo iyi zombi yo mbishaka. ku mutwe reba. Reba tera. Noneho ino mbyino y'umutwe. Umva rero Kadomoro, nduzane izo mitwe zawe. Ibigori byose byuzi ko ufashe urabyishyura. Hano ku mbabura hari hariho ibigori byinshi. Urumva? Ntabwo biza kubyina. Niza kubyina se none njyewe nagusabye kunyigisha? Ndubizane ibyo bintu by'imitwe zanyu zo mwihaye muri uwo mudugudu wo kugenda murangiza ibintu Ahubwo urumva by'umuntu. tere. Mama rero yambwiye, urumva. Ngo ejo ngo nuze gucuruza, ngo uze kumuhingira. Indezi? Ntabwo uzi ko umuhinzi ageze kuri bitatu. Biramureba di, ubu nafashe umwanzuro wo kuzaja ndakorera utwanje, ndamuntu wanzuzuguye. Warahijya kuza ntiyashaka kuguhereza akazi ko kujya barezi. Nunguka nahomba nzaja ndacuruza. Ntabwo ushaka no kujya kujya barezi se? Nabwo hari umushinga gune natekereje. Wazaja ndaja guhiga amanuma. Amanuma? Eh. Oya. Amanuma ni Cyangwa- amafaranga abagamo. Ahubwo si Cyangwa ingware zose ngaza ngazokereza kuri iki cyokezo canje. Ubona ni jewe ufite icyokezo kigezweho. Inkware noneho bagufashe wafashe inkware. Muri uku Ugomba. mudugudu. Noneho n'aka kanya kwa numvise ibitekerezo ufite ubu nakujana kuri polisi bakagufunga. Inkware zarabuze ku isi, n'izihari bari kuzibungabunga. Nese ko ari izo mu ishyamba ni izo kwasiko? Kandi ari Niba izare. ari ibyo utangembereza n'ibigori byanje nta n'isoni, ukunda ukabirumaguye. Ndakubwiye ngo ishura kino uracishura. Ibigori ntacyo uzajya kuzihiga. Mbese tere wazibera indaya. Urabona mberanye n'uburaya? Nakubwira ngo njyewe nzajya ndotsa inyama z'ingware. Turi kwiga ku mushigo, turi kwiga ku kintu. Inyama z'amanuma n'amafuku. Ibyo ni amafaranga abagamo. Ngaje guteka amafuku, ukuntu uzi guteka amafuku? None ifuko ino ntakize kibayo, wadesa kuyuje Kigali uje kuzirangura, ziba zisigaye zirava mu Bushinwa, cyangwa ukajya kubyina muri zino ndirimbo z'abakobwa bambaye ubusa, ukaza urambara sitiringi. Amabyi, urabona njyewe nta kwambara. Mubizi ko mwene Rufereti nawe byagenze nk'uko yari afite ubwoba kukurusha. Yari afite ubwoba kukurusha. Biteye ubwoba kuko. Ariko byagenze neza nawe. Nta kintu bitwaye. Umugore ushima Imana. Umugore ushima Imana rwose. Uyu mugabo nawe bizagenda neza kubera Imana. Oya, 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 oya. Aha, ntabwo biba byoroshye yemwe. Tuzavugana. Museke ndetse wabigiye. Oya. Hey. Nungekene yanjye bayibiki. Nungekene yanjye. Wamabye, njyewe urabona nabi indaya? Urabona naje kubyina muri abo ngabo bambonaga muri televiziyo nambaye sitiringi, niba ari sitiringi ngwiyame, kandi wowe ndamukira uba kuko urimo baguje kundesha umutwe. None se Ahubwo kademo nayo ndekereje waje ndabyutsa mbishyizeho amababi. Guca nguce ibyo abazungu nabo babikunda. Ariko Kandi nta bishaka muzungu ngibyo mu uzagaye. ngoma nibwo bishaka. Ahubwo ugiye kumpa ibigori bitatu, ubwo nzaguhera rimwe ku kwezi. Nda n'isoni ugiraga, ndakubwiye ngo ishura ibyo wariye. Wariye noze dore ni iki n'iki, ubwo si ibi bibiri. Kadomo, kadomo, abakiriya. Ah, ni ibisanzwe. Genda nyine mbere ibigori byanjye, wowe ndakiza ko baje kumara uje kunyira we kebe nayo. Nzaba ndukoresha kuko kigori ujanye. Si hano. Reba kiriya neza, karibu. Ibigori ni iby'umudugudu. Karibu, ugura ikigori ngana kubyinira. Ariko ni iby'ubuntu, ni iby'umudugudu, si ibigori. Akira 500 ikigori kimwe. Sakara. Ariko ndagwa muri hamwe na chéri wawe, nawe ngo utangire gucirira. Ariko tere ntabwo nzi muri uno mudugudu ibintu byo Ako si umuntu wazanye na chéri we azaga gucirikanwa he? Amakuru gaba, mukobwa mwiza, uri inzobe pe, ubu bagiye kukubomora. Eke. Ingo. Ko tere mu rugo n'umudugudu umenye ko abantu bananyi banuje, uramvugira aho imbere ayo magambo imbere y'umukobwa. Oya, yivugiraga. Umva chéri, none se ubwo wowe uri kumva urambomora nta kibazo? Ugiye gutanga Ushaka umukuru. ikigori. Ntabwo bikureba nawe. Ufite gahunda yo kotsa ibigori ukatugurisha, si byose? Fata ibigori byose byose ushaka. Fata ibigori byose byose. Ndashiri. Ah, reba bino yabiriyeho chéri. Oya, ariko nubwo nariyo ndago ndimbeba nase ikibazo Ndarya kiri. kintu. Wajya wabinushaguye nk'imbeba, dore ni iki ngiki wakinushaguye. Oya, Ubwo nawe turagabanya, nanjye reba. Have wanjye gira. Turagabanya amafaranga, si byose? Ikigori bundi nanga. 500 yonyine. Yangahe? Anga. Yambomora, nta n'ikigori nariye, ikigori ni 500. Ikigori ngo nangahe? Ngo genda. Ni isambusa. Ngo genda bakubomera ubusa. Nyine Washano. Oya, witukana, ubwo turuwasa. Si ubundi twakugenda ko Wa ndakubura Oya, chéri, brochette. nawe Yari. Oya, gazana. ntabwo wambomora nta Anga? kigori Gazane nariye. turuwasa. Aya. N'umuntu arananirwa kukugura ikigori rya turuwasa, arakugura brochette. Ikigori cya turuwasa kiguriye. Mbese Ikigori 300. Wamungani we urangura ikigori cya turuwasa, uranga kukingurira ngo urebe? Akira bazi kino wishure desa. Adesa si nawe wakirumyeho, reba fata kiriya. Uyu mucuruzi Ubwo nyine ukanasuzugura. ishuro chéri, ishuro. Uruzi amafaranga mfite muri guno mudugudu ukuntu ugangana. Ako wohoraga wihara buri munsi buri munsi. Ngo nyine nkubwire. Yoroye inkwavu, ingurube n'amapusi. Urukumva se nyine ntafite amafaranga. None se ngo ndataho njengiraga inga we ndunzuzugure. Enka. Chéri, wanguriye wakwishyura ikigori. Hano ifite umukara, ahandi ni umweru. Nje rero ndi kubarura amabara y'amahene. Basi abo bantu muhuriye hemba? Duhuriye ino pfa bari kumanuka. Hano muri kariya gakingo kari hirya. Mana we. Umva nyine, ariko bo ntabwo aribo bazibye, nese ngemuye na bikokora na mucunyi. Kandi bari bagiye kuyimya, bavuze ngo bari bagiye kuyimya, ngo noneho bari bagiye kuyibanguriza bo, ntabwo ari iyawe, ntabwo ari iyawe, yewe ni iyabo bari bagiye kwimya, niba ari ukwimya, niba ari ukubangurira. Erega ikigore, ibigore binini nta bwenge bigiraga. Ikigori cya 300. Mba ndagwa binjira nawe yarangije kukijya ndi warumyeho. Ndago muracishura ndago. Kigali turamuha ibiceri 80. Ndakubwiye ngo ni wenda undi. Nta nubwo byashoboka. Iki kigori wagira cari wowe n'imbeba ninde wacishura Basi mwumve igihe 7. Fata n'iki ngiki turacokereza mu rugo yewe. Ngo arebe umusore mujanye ko ariko abakobwa muzanikururira akandarube. Nyine banza kino cyotse turabikushura rimwe kino na namwe iyo muri kumwe n'umuntu mugiye kugira mucishaga amafaranga menshi. Ubu icyo kigori 300. Ufite ikihe kibazo wowe urambumara na kigori nariye? Yegora. Nyine twari kugirwa 80. Ubu sasa ndarya ibigori unangure na burusheti. Ubu nyakozi ngafite umukobwa. Atereza nawe ntago bikurira. Aya turayakatamo. Ntago ubwo ubwo natahana ngahe? Nushaka kutane 70 ngarura sha nigendera. Angahe? Ibiceri 200. Ikigori sinanga. Ikigori ni turuwa. Ikigori nanga. Ikintu kinyokesheje. Siwe sibakubwiye ikigori ritonora gacotsa. Nduzanze ibintu byo kunzana yiza mitwe zawe. Tugende natinda. Kwanza nisenge sikigori mugende. Tereza. Ngo kireke naco mukireke hano. Uje guhamagara. Nabyo ibigori byasonje nana cyane. Nta nubwo byashoboka. Ndakubwiye ngo nzurizaho ibigori. Ndakubwiye ngo njyewe Tereza niba utanze urambona. Ariko sinigute jaje umuntu ajaje rw'amafaranga umugarurira. Mugende rero. Birarangiye ndabibinda mufata. Ndakubwiye ngo zana. Tereza rata amahoro ataye mu Rwanda nizo senga tuziguhaye. Mugende mukaje mu buvumo. Twarindagira cyawe ni ukuri gutuka. Rata ndagari wowe. Ndagari wowe rata zana. Ndagari wowe. Igende. Aba bakiruka. Tubundi imikore yanyu namwe imikore. Genda bakugomora. Ngo nanyo ko yarabyaye ipa. Bakiriya muze abinyatsi bagiye. Mbega bakiriya binyatsi niba mutandeye umwaka mundeye ishapa. Bakiriya beza karibu. Biri guhumura bisize isosi n'urusenda. Cecere inana singo icececere. Ako mana. Itagikurusha arigina. Adomoro bujura. Bikoko murasaraga. Duwe. Mujye ukajya utanduka. Bikoko. Murasaraga. Tere wayibonye? Umwe udatandukana na kadomoro wayize ngo ni kadomoro muri kumwe. Cyangwa tiyota yose cyari tiyota. Tuwashyira hasi wowe murasaraga. None ni yawe none barakorera. Ese barayikoreraga mwabigogi. Tereza wayibonye? Ubwo rero ubonye imari ugiye kubura uko twiyemera. Wayibonye Tereza? Yamenyereye gupfa niyo mpamvu iyi hene. Uraduhangira ko ariyo munzaniye. Niyo tukuzaniye. Tora uvuga ngo wabuze imari. Dore ukuntu byagenze twagiye muri Sudan. Yirebe. Iyi ntago ari nyagwa. Ariko manze numve ko. Barigetera bakongera kunyakubitishwa nawe tugashwana. Tuba turi kukwakereza uri kuyitestinga. Reba. Wehejya shaje. Noneho dushaka twagira ibigori byose kubera kubona imari. Uzashaka kabyera abantu bajya barya ibigori bari kuhiyi. Inyama zirimo. Urayibonye? Ndayibonye. Ibiro singa 90. Ikibazo ntabwo menyera kugira. Iyo uri kumva. Ibiceri ariko. Ibiceri. Nitwo ndibona muri kundira ibigori mu byahutse. Biravamo amafaranga aravamo. Ikigori nanga. Ihene muyikuye. Arabwo buri ko tutanone. Ihene ni kaka wo muri Sudan wa mucu. Wa mupfumu wabo muri Kongo. Niwe waduhuje nawe. Aduha impano. Aduhereza impano. Ariko yaduhaye amafaranga turayigurira. Tugura ihene. Wayibonye ariko? Rero mureke mbabwire. Mumbwire amafaranga mushaka kuri iyi nyine reka njotse gishora. Utongera kuduhana nkuko usanzwe uduhena. Oya nayumvishe ifite inyama di. Kabiko kagatangiye gupfusha ibigori. Fata ikigori cyawe. Ibigori kwa Tereza muzimu yageze kwa Tereza ni nkaho ari mundiri y'ibigori. Ngo tumvikane rero dushobora tuyarira ibigori. Nangahe? Aduhangahe? Mwaduhereza igitano. Oya igitano yaba ari make. Uranyereza ngahe noneho ko usanzwe uzigura? Aduhangahe? Dore 90,000. Singi 90,000. 90 wowe uragazi wowe. Uzikuru kutwikangishije none yawe. Cyangwa twijyane niba udashaka kutwigirana none mama mugize ni bari kuzo. Hano mfite umufuka gw'ibigori. Munashaka mugwikorera mwigendere nanje munzigiri ihene. Byose urabiduha. Byose ndabibaha. Inarira twari ibikoko ngo mwumvikane ibiciro ni wowe ubwenge kundu. Jine urukumva. Ugiye kufata ihene urukumva n'ibigori ubiduha sigo utwongeze n'ijana. Uduhe ibigori umeze nk'ane ebyiri mfite uburyo yari amafaranga 28 yajya atubuka. Ngo ngahe? Si nk'ane ebyiri. Si nk'ane ebyiri wowe urazizi? Si ijana. Si nk'ane ebyiri ubundi zaba ari nk'aho ari ijana. Ndakubwiye ngo ndaguha igiceri cya sengandi n'ibigori bibiri. Cya sengandi n'ibigori bibiri. Uzi ko ihene izabyara n'indi hene. Ifite n'amezi. Ngo mubifate mubiterure mubijane na biriya byose byose tubijane. Reka tumanze tubyotse tubijane twatse. Ubundi mu rugo nta muriro uriyo reka tubyiyokereze. Ariko Tereza uko ari bikeya. Yatubeshe ni ibibabi gusa narinze. Tereza ndaronze. Umva. Sawa, Hagarara mbanze mwumve. ariko njyewe ntabwo ariko dufata. Ni ikigore, ni ikigore. Nari nzi ko ari ikigabo. None waruzi ngo ni nyabibiri, ni ikigore. None wari uri kugira ngo n'amapumbu. Yindi iba ifite amapumbu. Ibikizwi ibyo ntaho bihuriye, iyi ni ihene imeze neza. Ingore nibaga ifite n'amatako, ifite n'amaribori. Reba mbese twakuzaniye n'ifite amaribori. Iyi hene uzi ukuntu yitwa mu Gifaransa? Icwi. Ah, nta n'ibyo azi. Okay, bihuriyemo kubera ibigori byose mbibahaye. Ni amafaranga uri butwongere, ni amafaranga uri butwongere. Ntabwo ndi bubongere. Niba utari butwongere waba uduhenze. Duhereze Ndagomba- natwe tugende. Uraduha 100 bihurire. 100, oya, reka ndibahe. Ni koko muje kuvunjisha? Ariko urareka twiyogereze bino bigori kubera mu rugo nta muriro urimo. Mfite inoti, vunjisha. Ubwo hano ndafata. Ubarurire 300, ufate 100 n'imwe. Duhaye, duhaye yose n'ubundi igihe nari. Oya, ntabwo abaha rwose, nase. Nawe uje uduhenda kandi Tereza aje ahenda mwa. Tereza aje ahenda ngo. Dore reba uzitere zingo. Bareka tugajane, tutagusigiyemo ibigori bibiri rwose tugajane. Nawe ibigori uri Usibye burya. ibigori bibiri agani rwose tugajane. Ngo mugajane munzigire bino. Ariko bino bigori babitwogereza ntitwumvikane. Munzigire. Ibyo mwana mugakora. Iki ngiki. Ah, eta cyane. Fata ibi ngibi nta n'uwo wabyiriye na. Oya, musige kino na kino. Fata bino hariya. Ibindi mu byose mubijane ngo. Urabitwogereza none twakwereza none tukiyokereza n'ibigori.